yo ani ruti zindi ama garameza na mahita moya we munezero ni wo mutungure nzindi ukuri no kwizerwa nikubaka imibonire ifite agaciro itandukaniriza twakoze ku magara n'abandi turi kwisi icyo gisobanura akamaro twagize mu ruhu sima utoroshye ikaba soko y'amakara meza uburibwe bw'isi bukagabanuka ukaba hafi y'umuryango wawe ukiyubakira paradiso yawe buryo buzima bwiza bw'umutuzo mu bunyangamugayo n'ubudahemuka mu rukundo utagira iherezo ni wo mutungu utiyindi yose ndetse n'ubutunzi burutubukire niyo ko nirenze kandi byibushye igishoro cy'inyenzi mu bukungu niyo soko y'amagara mazima bikaba isoko y'amagara meza uburibwe bw'isi bukagabanuka ukaba hafi y'umuryango wawe ukiyubakira imirire na rukundo n'ingwicuma ifite ubugihombi kandi butyaye cyane uhoterwa na mirire nta burambe ubunzi mu muryango ugahabwa intebe na mirire myiza n'amakara meza nta byishimo nta gucya nta gusa neza ndimo byiza musangire byose aho kubimbe ubuzima uri nyakamwe ukurwa ni ubumwe n'urukundo rwa nyarwo ngo nanyu uzakura kuri iyi si nta n'igihombo nacyo wazanye izira kwineza ukuri n'urukundo twizaje intwaro ndabishingiyeho nzanyira ijambo rya nyuma mu biriho amaherezo y'inzira azaba mu nzu amaherezo y'inzira akaba mu nzu isi y'urukundo nta munabi menya ku iby'isi bigira babyo kagira ubitanga ariko abitiza n'ababitiza ntibabijyane isi nikonza uzonke vuba isi nisakaye uzonke vuba isi nikonza uzonke vuba Coffee Sound Music.